Yesu nashimwe, nitwa Ndacyayisenga Jean de Dieu, njye tugiye kuganira ijambo ry'Imana yashyize ku mutima wanjye muri iki gitondo. Reka tubanze dusenge. Uwiteka Imana Nyiringabo, mu izina rya Kristo Yesu turagushimiye, uri uwera kandi ugira neza. Girira neza ubwoko bwawe muri iri jambo, abari buryumve n'abazaryumva bose rizabaheshe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo Uwiteka ni umwungeri wanjye. Zaburi ya 23 umurongo wa mbere. Uwiteka ni umwungeri wanjye, sinzakena. Uwiteka ni umwungeri wanjye, sinzakena. Iri jambo ni ijambo Dawidi yavuze, ariko mureke tubiganireho mu magambo atari menshi cyane. Ubundi ubukene butangirira mu bitekerezo, kandi ikaba intwaro ya Satani akoresha ngo agire bamwe imbata y'ibibi. Ubukene buhora butuma umuntu yifuza, atekereza nabi, ndetse agahora anagaya Imana ko itamuhaye nk'uko iha abandi. Ariko uyu munsi ndagira ngo wige kwatura neza nka Dawidi, nk'uko yatuye muri ino zaburi. Ubukene ni bubi, bwaba ubwo mu mwuka cyangwa ubwo mu buzima busanzwe. Ubukene bukwambura ijambo, buragusuzuguza, butuma utaba umukuru w'umuryango kandi ari wowe wakabikwiriye, butuma utagera aho wakagombye kugera cyangwa ukazagera warakerewe, mbega buranagukereza. Ariko uyu munsi ndakwinginze ngo waturane nanjye amagambo y'ibyiringiro, amagambo y'ubutsinzi ku buzima bwawe n'umuryango wawe n'abana bawe, umugore wawe cyangwa umugabo wawe, igihugu cyawe, umugabane wawe. Imana itugirire neza. Imana ikurwanyirize ubukene uhereye kubwo mu buryo bw'umwuka, uvuge ngo ndi umukire mu ijambo ry'imbaraga, ndi umuneshi, ndi intwari y'Uwiteka, kuko Uwiteka ari we undagira, sinzakena. Iby'umwuka sinzaba umukene. Imvi zizarinda ziba uruyenzi nkifite amakakama, nzatabaruka amahoro igihe cyanjye kigeze, kandi nzasiga inkuru nziza umusozi. Wongere wature uti Uwiteka ni umwungeri wanjye, sinzaba umukene. Natuye ubukire mu izina rya Yesu. Natuye ubukire ku bana banjye, bazaba abakire. Natuye ubukire ku gihugu cyanjye. Natuye ubukire ku bazankomokaho, ku buzukuru, abuzukuruza, generation to generation. Mugiza natuye uzababeho mu izina rya Yesu. Bazaba ab'imbere, bazaba abanyamugisha, bazabe abakomeye. Imana izabagure, Imana izabagwirize ubutwari, kandi muri byose bazaba abanyabugingo. Imana ibahe umugisha, ukomeze wature andi magambo akomeye y'ibyiringiro ku buzima bwawe. Gira imbaraga zo kwatura ibyiza ku buzima bwawe n'abawe n'igihugu cyawe n'umugabane wawe. Imana ibahe umugisha n'ahejo, turabakunda kandi turabasengera, ndetse wanakora share, ukanakora subscribe, ukajya ukurikirana inkuru dushyizeho buri munsi, kandi ugahesha n'abandi umugisha. Imana ibahe umugisha, murakoze, mukomeze mugubwe neza, naho umunsi w'ejo. Amen, amen.